Sha, ntabwo twabanye nabi sha. Ariko ko nta n'ibiro ugifite. Sha, narananutse, byararangiye, byarashize. Mbega ubuzima! Nga mbanze nkara. Nubwo waba uri hano, reba ahantu usigaye ndara. Meri yanyigizeho idura. Ariko sha, ababyeyi baba ari hatari kabisa, iyo bafashe ibyemezo baba babifashe. Ese reka mubaze, umaze iminsi ingahe urimo uraramo? Iminsi 5. Ubu icyo kurya cyaranze, narabuze. Ubu nsigaye ndarira gahunga mvuye gutoragura mu bakire. Ariko se muntu nawe rero, ibintu njyema nkubwira aba ari warifashe usuzugura meri wawe, kuko wumvaga uzajya he? Nshimye ko nanjye veya mbunurije. Wenda wowe umaze iminsi 5 pe, we birumvikana, urabona turi bugere. Sha, nawe ariko se byakugendekeye, bakwirukanye? Njyewe yamboneje ngo nanze kwahirira, mwumva mfite umuvyara. Sha, reka nkubwire, nkubwijije ukuri, ubu iminsi maze ako jya murebe hari ahantu ndara. Reba ikintu mba ndi gukarabiramo. Oya, fata aya mazi nyaguhaye, we wayanywa. Ako njyewe ubuzima bwose narabumenyereye, wa kintu wari ubizi. Muro, reka nkubwize ukuri rero, tete ibyo kubeshya, reka tujye kureba utanywa ibyo. Oya, reka tujye ninywere. kureba uriya muniga. Reka ninyugunyura, kuko n'ubundi ntabwo ndi Oya. bwiborose usa. Nyine reka Ndiborose. Nyine reka nkwereke, siko tujye kureba wa muniga wacu wandi twiga, siko tujye kumureba iwabo, wenda tuhana icumbi, aduhereze n'ibyo kurya. Ahubwo kireka njyewe nimbona meri, umuntu uri bunsabire imbabazi. Nyine Meri. Naho turabanza, nyine turabanza tujye abanza Ubuse duhereze meri arambabarira? amazi. Ma namwiriyeho nanga kwiga ma. Nyine. Uzi ibiceri yishyuye wa kintu? Nyine, Umva reka kino nkwereke. giheri wa kintu, wumva noneho bino byenda ukuntu bisigaye binuka, wumva ukuntu bisigaye bimeze. Tujye kumureba. Kariya kaboro niko nkoresha mu gitondo, noneho ahubwo wari kugashyira. Uriya muniga Oya, uriya muniga. kariya kaboro ma ntabwo Ukuntu abantu kajugunya gusa, nakoresha iki? We reka tukabikemo hariya. Ndakabika, reka mba nkabike mbone kuza tuhite tuzamuka, ukumva? Nzongere gutaka. Se wowe, ndi kukubwira ngo boro zanjye kirazamuka. Sha. Sha. Noneho tujye kureba, tugiye kureba, tugende tumwake icumbi. Si ubu ndabona n'umuntu wenda uri bumpe agasabune nkafura bino bintu. Reba nkajya kure, ni niga yanjye arabidukorera. Arabikora? Arabidukorera. Urabyizeye? Ngenda byizeye. Cyangwa ugiye kunteza abantu bari haruguru ku muhanda, inzara iranyishe, kandi ubu nari kujya kwisyagira agahunga. Ngenda bizeye. Ubu abakire bari kumena ibiryo, abakozi ubu batangiye kubimena, ubu se ndaza kuko Ahubwo tujye. Se man, umaze iminsi umbabaza, ese mbikubwiriye gute? Eh? Ufise kuri kumbabaza cyane, baby wanjye, kuki uri kumbabaza cyane? Ujya urambabaza cyane ugatuma umutima wanjye undya. Wowe nyoko, mbabaza kubera iki wowe? Okay baby, I love you. Cya kiginga ako twaguhamagara wibereye hano. Abasigaye bamenya ko munaburisha aka kanya man. Batubunurije rero, uzi ibintu bibaye? Iki se bibabaye? Byabikubwira nakubwire, wenda ngewe nshobora kubikubwira ukagira ni bwa bubeshi. Byari byababaho se man? Bana twaba tugutaka isaha, ariko twabuze ikintu iwacu dukora. Yabuze, bari baswishe neza. Do uyu nguyu amaze iminsi 5 aramukuru. Waba se? Njyewe bambonurije ku gitondo cyawe. Sinkirara mu rugo, umva asigaye ndara mu iteme. Man, mbafashe iki? Hey. Iyi ntabwo ari next yanjye, ntabwo ari iya gato. Murimo muragira ngo buri mwese mbagabanye muri next zayo, iriya niyo ndara. Umva se, oya, nubwo kabara ikibazo si ikibazo. Nushaka tuzaze twirarira. Reba kure. Karame papa wanjye. Igenda baraguhamagariye. Gusa uri kwigana icyizere. Ako se nk'ubwo reba ukuntu mbanje ngasanga amabya wayataritse hano, nta n'usoni ufite. Eh? Igihe nahereye nkuhamagarira, wari uri kumwe n'aba ngaba, nibo bari bakukomeshe. Basa nibo bangomeje. None se urabona tujya gute? Mwareka nongere nimanikire amaguru yanjye. Uyamanika, urayamanika ndaha, uyamanika ahandi hatari hano. Umva se, ibyo tubireke. Bambwira se. Ibyo tubireke, mwana wanjye, ntuzi ko ngukunda. Umva nyine, ibyo tubireke. Umva. Umva njye kukugira inama. Inama se? Umva nyine. Cyaro kitwiyemera. Nze ndebe zimwe n'izo umuriro wazimye byanze. Icyo cyatwemeyeho. Umva se. Ukuntu bari twiyemeraho. Aciye. Zana papa wawe nuko aba yagigiye yakiye. Hariya kwa Kazungu, uri kumva, umumbwirira kumera agatabi n'umunyu. Mbonye washize. Reka turebe ko twabaye. Fata wowe, fata, ariko kutashaka no kuyafata gusa. Ako se uransuzugura? Ako kazi wowe ntabwo. Ngo narabyaye, naherekeje abandi. Uzakomeze ubaherekeze. Komeza n'ubwo burara bwawe. Kugera cyane. Dore wagiye wumvira se? Gusa muraseka ikiganiro. Twerekeza twigendere, akira wari utwiyemera. Yabafashe guseka man. Uzi mfite papa wanjye untuma nk'uko naba mfite umubyeyi mwiza. We nta n'imigera bagushize nk'ubu uri kuzana ubuntu bw'ubucucu nk'ubwo, ukazana ubuntu bw'ubufaki, ubwo bugoryi uzabugeza. Wagiye wumvira papa wawe. Mapasa, duherekeze wacu. Akira duherekeze. Ariko nyangwaga kumva yabwiwe nuko amaso atukura, uzi ibijisho barikuyemo mu uzifuza kurara mu muhanda nk'uko nanjye narayemo. Urusaku rwanjye. Ngo ni mubaherekeze mugende. Se wowe urambaza iki? Baherekeze mugende. Alpha, umaze mujye iminsi ubyimbaho buriya. Hasi urashobora kuzabona. Ngo baherekeze. Baherekeze. Papa, reka nkubwire. Mbonye uburere, mbonye uburere. Tubyige, utabona ndi kumwe n'aba papa. Ihute. Ndaje tubyige. Ihute, narabyaye, naraherekeje. Kunsaba ingange yanjye mu icyaha. Genda. Uramubona n'ibipantaro bisa kuri. Kamukinga ibyondo byanyu. Where is Zembe? Where is Zembe? Ntabwo n'ibiriya Zembe, ntabwo ibirimo urabyumva bundi. Nubwo unyigizeho ibintu utambwira ko utari kunyumva, wari Zembe we. Ariko Ndi se kubumva gahoro gahoro ubundi. Ni njyewe uri kwabiza gute? Eh papa, nyine nari nje ngo nume nabi ibi nyine, ariko si papa nagira ngo netire. Nkuri izo ntoki mbe. Ubwo nanjye ngo narabyaye. Iki papa? Ihute. Urigikije se? Nyine Ihute, urigikije. kurikira. Nyine banza umbwire. Kurikira biriya biraro. Kurikira biriya biraro mujyane. Mvira iwanjye. Ndakubyarutse. Papa, wambabariye. Ndakubyarutse. Mvira iwanjye, kurikira biriya biraro mwari muri kumva. Nta mishyikirano ngirana nawe. Nyine babarira. Haguruka ibyo, haguruka. Haguruka ariko. Nta mikino ndi kumwe ndi gukina nawe. Wowe biri umva nyine. Haguruka, nta bindi ndi kuvugana nawe. Kurikira biriya biraro mujyane. Ubwo narabyaye. Nta soni. Genda. Ese reba papa wacu akagitunga kikitwara kuri uvugishije umuntu ugira ubwenge, utekereza nk'ahantu ntawe uba umaze iminsi ubana. Umubyeyi wawe yagutuma ukanga kumwumva. Umva, ubusore reka nkubwire burarangira nshuti yanjye. Nanjye nari umusore, ariko maze igihe maze ndara mu manegisi ntacyo. Ubuse sintoragura agahunga mu muhanda? Reba kugenda kujya gusyaga, uzi iriya gahunga noneho naraye ndiye. Yewe we, nagiye mpitangwa kuri pampegisi neza yuzuye amatwi y'ururimi. Uzi ibintu byabaye? Ariko nihanganye ndayi. Ubwo rero nacyo reka nkubwire, reka kizaba ubusore kuriya, ubusore buzagabanuka. Se butetse no kubeshya. Ibyo nakwirukanye iminsi 5 nishije. Yarangiye. Nirangiye. Yarangiye. Mbese bahise banyirukanye ejo. Si twarangije ijoro ryose. Wabonye noneho rirateme amazi, wabonye ibintu barangije koza ibintu byaje gusangamo. Njyewe biriya narabimenyera iminsi 5 mba nkubiye, narangije kumenyesha. Reba umubiri wanjye si watangiye kuzaho ubwoya. Ntabwo uherutse umuriro ashaka mu gikoni. Ariko mani, no mu mihanda biba byiza iyo witwaye neza. Ni ukuri kw'Imana, mu muhanda biba byiza. None kiriya nacyo kugira umubyeyi akagutuma. Ako se nawe uratubaza iki koko? Wasanga papa wacu yakiruka. Reba ibipantaro noneho kije cyambaye no. Ariko aka gafone kirakica no. Reba telefone kigera. Umva se rero man, reka nkubwire mwabaswera mwe. Viyeranda burije byadanje kandi mwe mubiteye mwabaswera mwe. Ariko se tetse ibyo kubeshya nawe ngo twe tubiteye, usibye kwitwa nabi kwawe, wowe rifatwa, wowe viya rifata agutumye umunyu umurate, ubu se kugira none utanariye. Oya, kugira ntariye. Niyo wowe ushatse kugaragaza iki? Ushatse urifata ugasuzugura umubyeyi wakubyaye. Nshimye ko twebwe basi twavemo na turi ngo twanze kujya kwa ariko uyu umuntu aragutuma agiye kugutuma ibyo kurya mwana. Usuruda urapakira. Reka mbankubaze. Urambaza iki se? Uvugishije ukuri. Uriya ni umubyeyi wawe, yaba atari umubyeyi wawe wareka kumvira umubyeyi nka kuri agutuma ikintu cyo kurya, nurangiza usuzugure papa wawe wakubyaye kuriya. Mwaswera mwe rero nubwo mubonye nigira kuriya Umva none, ngira ngo nimbere ako. ukuntu nteye, urumva nkaba mbona mushatse no kunyigizaho, urumva nabereka ukuntu twabigenza. Ase ubundi papa wawe baguhaye uburere umuryango wayo? Ibaze nko kuba natwe turi abana b'imihanda, iminsi maze ndara mu mateme. Ibaze kuba uri gutuka umuntu ngo ni umuswera. Umuswera, iyo uri gutuka n'umuntu ngo ni umuswera, iwanyu ababyeyi bawe baguhaye uburere? Reka None reka se- mubyeyi rero atababwira. Kandi niyo mpamvu wananiye umubyeyi Reka wawe. mubwire, sinansozuguye umuvenanse kujya kwa Elizima iriya migiye bivuye kuko reba uko ngenda nagiye, ahubwo uno muginga anatuve n'inyuma, ahubwo yazana tuwangiza n'imico mibi. Reka. Ahubwo tujye kwinginga abaviye, wenda baraza no kuduha imbabazi, wenda twinjire. Buriya reka nkubwire, Imana ifashe turi kumwe twese, turi abasore batatu. Ntekereje iminsi 5 ndaye hariya mu iteme, amazi ya nijoro yambabaje. Meri wanjye amfashe mu hagira umuntu uri buze kundebera Meri, musabe imbabazi. Meri wanjye rwose ampe imbabazi ngaruke mu rugo, nanjye sinzongera kumusuzugura. Biriya byo gusubira mu bintu by'ubukobwa kuriya bunshukashuka, sinjye kuvoma. Azaza ntuma mwumve. Ariko wewe nyakwanga kubwirwa wabwiwe nuko amaso atukura, ubu busore buzarangira, buzashira. Nabafasha abana. Widufashanye. Nabafasha abana. Wadufashije iki? Hari ibyo waduhaye? Hari ibyo waduhaye? Hari ibyo waduhaye se? Njye ntabwo nshaka kukumva. Twigendere karanayo. Kandi ndabafasha. Aho se wagiye ku kibazo ufite ni iki? Bayi reka tuzahurire mu muhanda. Wigendere, ijyane. Mu gatanu nawe. Simbona we kureka kwirukansa, ubu nari nzi ko tugiye kurarana hariya murara mwana, ariko noneho muranda ntabwo usubiraho coka, ntabwo muzajya no kunyinisha mwabasore. Buriya inshuti nziza ndazibonye bro, urumva ndazibonye, mutumye mu rugo bandaburiza, none murebe ibintu munkoreye man, urumva.